Reka mbacire umugani, mbabambuze umugabo, nawe uzava imahanga bazasange sakindi ari ubukombe. Ntacu uzajana. Ajyana imbwa mu isoko. N'umukobwa witwa Dunduri nakunze. Akabizu. Niba ari ibi byawe rero wakongera. Mjinga. Saki. Ihangane, ariko urugo rw'umwana kuko. Ihangane, sinihangane. Gusimira neza. Ihangane iki ko mpfuye? Wikundikira umwana wanjye atavamo. Mpigamane ryamire hasi, njye mpigamane. Uraryama usura ujya kuryama ikintu Ariko ugiciye umwana. mpigamane ryamire hasi. Utanyicira umwana. Ava utanyicira umwana. Ubusemana ubu mbigenze nte? Mwamamagarira muganga. Mwamamagarira muganga, indi ivuyemo. Uretse ariko mwana. Mpigamane ryamire hasi. Oya, reka nkwereke. Bakomere. Komere, mere neza. Mere neza. Ah. Mere neza. Mere neza. Uyu mwana wabona umuti yakwibuye. Njye mpigamane. Ibi byose ni wowe wabinteye. Mpigamane ryamire. Iburetse utanturira umwana akwibuye ariko. Ibi byose ni wowe wabinteye. Ah. Abarangiye guhamagara muganga. Yuh. Muganga! Muganga! We. Muganga! Azi nkwereke. Uretse uhagarara neza. Hagarara neza ngutware. Ikundya we. Reka nguterure. Reka nguterure. Reka nguterure. Ihangane. Ihangane. Sawa gato. Meze. Uyu no hirya. Unameze ute? Meze neza. None se Eh. cyagiye ko twahuye Eh. bagutumye kugura ingano ukagura ibigori, ntabyo bagutamye? Nari defandishije, umva nta wabyumva. Njyewe mwa namuteye injuga, umva arabyibagirwa. Twari tumaze igihe tutarya n'ibigori kandi mu murima byumiye, mutafata umwanzuro wo kuja guca ibigori. Wagiye guca ibigori cyangwa warabiguze? Oya, nagiye kubica mu murima. Ni ukurabesha ngo wabiguze. None Amafaranga wayasize he? Narayabitse ku mufuka gwanje. Kandi nibyo bagukubitiraga. Barankubita agasi, wari wasanga bari kunkubita. Cyagiye ko nasanze bakuziritse Ihe? Mu rugo. Banzirikiye he? Mu rugo kwa Marugo. Banzirikishije iki? Mu rugo. Eh, maba mahoro ma. Shurareka Narasamuye. kubesha. Yego, umuntu Jewe Uranyihaka. Jewe udorogo buriya. Uzabaza. Uzagukiza. Uzabaza. Mbese ubwo nzagukorera iki? Zankorera iki? Zankorera iki suri boss? Noneho ubwo nzabivuga yuko byose ugira. Uzamubwira se hari icyo uzaba warambwiye, ahubwo ntabwo njyana nsezera nigende nayo. Icururiza. Wajya gucuruza uzayarya n'ubundi. Nzayarya nyine, ndetse ngutwike ntiyawe. Ariko bagura uko uhombye amarume, nzabivuga. Urabona izo mitwe. Nzabivuga. nta muntu uri kunyingurira naba ariyo ra. Baha bagiye hehe? Se barimutse? Karame karame mukanywa. Kamba rwose. Yego. Ndi kubona uranyongera andi mafaranga. Ariko se rwose ahubwo ngize Imana ndakubona. Uranyongera andi mafaranga. Aho mva nkubwire ngize Imana ndakubona. Burya Imana ni nziza ni igitangaza. Nk'umushinga wandangiye wo korora imbwa ukambwira ko wabonye imbwa ijya ni 80 Nyine ikibazo cyavutse. Ikibazo cyavutse. Nazibonye. Ifamu y'imbwa iz'indeberi. Iyo wasanze bazibye, wasanze zapfuye, wasanze byagenze. Nyine imbwa imbaraga zarazamutse ku isoko gara amafaranga twe twumvikanye ni make. Zarazamutse ubu zarahenze ntiwareba. None rero nje ugiye kumpa andi mafaranga ugiye kunkubita andi mafaranga. Ikifuzo cyane kuguha andi mafaranga. Ni uko nkubita andi mafaranga. Je nkagenda hazishura kuko uko buri guca ziri kuzamukana nk'isamu. Nese hari izindi wabonye? Umfata nyumvire. Nyine ikibazo hari izindi wabonye? Si butwirwa reka twe turabasharisheri twe Indi kubyemera muri bo none hari izindi wabonye? Nazivana no mu mujyi ni Kampala nazivana. None sagwa naguhaye ko ntazozanye. Dore ubu bazindangiye Kampala. Uretse Kampala nuzi ngo ngitike nangahe. None we izino zarahenze. Izino zarahenze. Niba zarahenze rero ugomba kugura uko amafaranga naguhaye gangana. Cyangwa se byakwanga ukansubiza amafaranga gahe. Ese uburoro ruvuga uvuga ngo ubwo ni umushinga. Ndorora ibiri. Uvuga ngo ariko nari nyagwaye nka avance kugira ngo nyine abifatize. Agani amafaranga garahari. Nari nafata amafaranga kongera mu yandi koko. Nari nagwaye nagikorwa bari wongere. Yewe nkubwiye. Yego. Tugende tuganira. Ubaga mu mwanyi wanje nta kibazo twagira. Mama, wagarutse. Komera mama. Umeze ute? Iminsi myinshi. Komera. Ndakomeye. Amakuru y'iminsi. Neza. Esha twe tugukumbuye. Ongera ungirire. Nanjye nari mbakumbuye. Iminsi myinshi pe. Waranabyibushye. Reka. Samana. Warakoze pe. Nuko. None se papa ari he? Nawe uhari yagiye. Yagiye he? Yagiye ku muhanda. Urufunguzo ruri he? Yarujyanye. Yego. Nanjye ubu niho ndi kuzana urufunguzo mfite. Impamvu nakomanze mbura umuntu nyingurira. Aho vayo teraho twicara twe turaganira. Ariko rero nawe bitekereze jewe umushinga ariko sinje wokugira. Komera komera sakiri mu mwanya wa. Amakuru amakuru. Komera cyane. Komera komera ni murambe ni murambe. Kamera mugabo. Muramura. Wezitera. Oyo ni rwibasira mu mwanya wanje. Uyu mugabo rero turabanaga. Ndamuzi. Ankoreraga akazi kenshi. Kandi rero bigaragara yabaga mudatenguha. Ariko rero muri iyi minsi wose ki? Umenya ariko kurangira imirimo ugasanga bazibye. Oya imirimo se baraziba. None ahubwo hari umushinga yari yandangiye. Twafatanyije kwiga umushinga rwose numva umushinga muzima. Go korora imbwa. No mushinga wo korora imbwa. Ariko yarasa kindi uriya mushinga nasanze njye ari muzima. Ahubwo ikibazo ni uko umugabo ari gushaka kundi manga. Umugabo namuhaye amafaranga. Umugabo namuhaye amafaranga. Ariko namwizera. Yari yararenda no kumusherisheri namugeze inshuti yanjye. Ubwo ntigeze mu rusengero ariko ngo wizere umwana w'umuntu ngo bamubame. Ntabwo byanditse. Kandi umva aratawa mugabo. Uyu mugabo Jewe nanazibonye zo gose amavanse. Ariko ampaye avance udufaranga tuba dukeya. Tubaye dukeya ngiye kwishura nsanga zazamutse. Nandi kumubaza ndiko ngene nzishura zitazagira. Ahubwo nureba nabi oya. Nureba nabi no gufata kuvangisha amafaranga yanjye. Uzi yuko impamvu mukena ari imwe. Gose. Muzahora muri abahirimbiri nta nubwo muzashirira so ku mubiri. Atari wese. Imbwa se zirakamwa. Imbwa barazirya. Imbwa zirakamwa. Ahubwo ndamufata aravanyisha amafaranga. Niba ari uko bimeze. Umurima wose ntuheregese. Ntuguse mwibinga. Ngo urukorora imbwa. Icyo ngaho. Yayazana se yandi nkazizana. Nyazana yandi arerere. None ubu ari wowe uyimarira. Umuntu kagira imbwa yo kurinda urugo. Kagira imbwa yo kurinda urugo. Nuzana imbwa 500 zizawumarira. Suzinga imbwa nangahe? Ahubwo se bazigurisha? Bazigurisha si ubwo ntonazibuze, none kuzigura ntonazibuze ngo ahubwo wazifite ngo ujye Ariko kugura iz'iwawe. Amafaranga nawe wazibuze. Uzabaza nitwa Wabuze Sakiri nimba. umugabo, nyagura imirimo amafaranga yanjye nkashora no mu nka. Ntabwo njya kugura, ndajya kugura imbwa se? Baracyari ngo mu mishinga y'inka Oya, ngo ni mwe mwimbwa kugenda mworora izindi mbwa. Aya ntabwo turi turi abagabo. Ariko uzi akamaro. Umuntu uvuga yorora imbwa si imbwa bazayijyana mu isoko. Sakini nta twabanaga ariko utangiye kunuka. Oya, nawe uri umuntu w'umugabo. Oya. Reka tubimbwa, reka twibere. Tugende mwihorere. Izo ni imishinga z'imbwa. Umushinga w'abagabo. Aho ni umushinga w'imbwa. Agaciro k'ibyo. Reka twibere imbwa. Agaciro k'imbwa se sindi kukareba? Umva, reka nkubwire rani. Ngo sobanura agaciro k'imbwa. Agaciro k'imbwa ndi kukabona. Sobanura agaciro Ufite k'imbwa. amafaranga yo kuzizana ari Aya ni mafaranga ntabwo waguha mbere utari ayo mafaranga ya mbere naguha nawe. Ujya Niko wa mugabo. Ubwo nakongera ni mu buryo bugenda. Kuzi ko ufite abana ukagira n'umugore, uyu mugore ukomeza kugusuka ngo mwongere amafaranga mujye kugura imbwa, kugura imbwa, imbwa muzazimaze. Ntabwo namuha amafaranga rwose none. Niba kose. Aya naguhaye bwa mbere ngomba kongera ku gikorwa cyayo. Ubwo aya mbere ntayariye. Vanse iragura. Aya mbere ntayariye. Vanse si ni ubuguzi. Ngaho. Twari twavuganye mu kiro none. Nuko wavuganye ko umpaye vanse, ngiye gutanga vanse ukampa yandi bakazimba. Ubwo rero ikiriho ni iki? Ni muri abagabo babiri. Turi babiri. Ni mwebwe Nawe wa gatatu. Ni mwebwe mbwa njye Ah, sindi. ntabwo turi mbwa, turi abagabo. Ni mwebwe mbwa sindi. Wewe kuba turi abagabo. Weho uruwa mu bitoki. Iyi nta kibazo, No mu nzaba uko bishinga. nakabaye ariko samutabaye imbwa. Muritaba amaguru. Ahubwo ruka rukamba. Iyororera Iyo niyo mbwa ya mbere uyifata uyorora. Iyororera imbwa, iyororera imbwa. Ariko uradutuka Saki, uratukana rwose kandi uri umuntu w'umugabo. Bitwaye icyo ariko. Nari nzi ko uri umuntu w'umugabo uzi ubwenge, none uratinyitse ngo turi imbwa koko, turi abantu b'abagabo. Bitwaye icyo wakomeza umushinga wawe. Amatsiko yanjye azashira.